Sasa nk'uko mubizi, uyu munsi twagarutse tubazaniye akandi kantu keza k'ubwenge. Ni ukuvuga ngo tugiye kurebera hamwe uko wajya uhora uri online, umuntu akikanga akagira ngo ufite akazi muri WhatsApp cyangwa se uhorana megabyte, akavuga ati: "Uriya muntu ntiyikoraho." Sasa icyo uzakora, icyo bisaba ni uko uzafata WhatsApp yawe, ariko icyitonderwa, ibi bikunze kuba kuri WhatsApp GB. Abakoresha za WhatsApp zindi bishobora kutemera, ariko iyo ukoresha WhatsApp GB birakunda. Ufata telefone yawe gutya, ugakanda hariya hari utudomo dutatu, ngira murabibona, ukinjira kuri WhatsApp GB settings. Nta kindi ukora, uramanuka hepfo ukaza hano kuri universal, aha ukahinjira. Ntabwo uza hano kuri colors, nta nubwo uza kuri kabiri hano kuri styles, ujya kuri mode ukahinjira. Sasa rero iyo ugeze kuri mode, uramanuka ukaza, iyo ugeze aha ngaha ujya kuri enable always online. Ngira ngo ngaha murabona hano hanze, iyo umaze gushyiraho kariya kavi, tayari buriya biba byabaye. Ni ukujya uhora online buri gihe, umuntu akakubonaho nta kibazo, ku buryo avuga ati: "Uriya muntu koko ntiyikoraho." Ngira ngo muri make, jya ukora like na subscribe, hasigaye nkomeze nkugezeho utuntu nk'utu tw'ubwenge utari uzi muri telefone yawe, dukunze kumenywa na benshi tugasiba bake.